turirukanse rero katugiraho muri RDC gatoya tubanze turebe inkuru nanone tubonye hizindutse ivugwa cyane kandi bigaragara ko bishobora kuba ibingibi ari ukuri. Turashaka kumenyesha yuko amakuru ari kuvugwa yuko ingabo za M23 mu bice muri uyu mukuru uyu mupaka wa Bunagana bivugwa yuko izi ngabo zitigeze zibasha kuva ku mupaka ubahuza na Uganda, ariko kandi mu makuru twari dusanzwe tuzi mwese mwagiye mubona yagaragazaga yuko izi ngabo za M23 zavuye hafi muri Bunagana zikasiga ingabo za Uganda. Ibi ni ibinyoma bya Semuhanuka. Hari abaturage bamwe bagiye baganira n'itangazamakuru gitandukanye. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Wiva kuri RwandapaparazziTV iyi niyo televiziyo imwe rukumbi gusa kugezaho icyitwa amakuru yizewe kandi menshi ku munsi. Ntukagerageze kuyivaho cyuyigumaho. Niba uri mushyashya ari ubwa mbere waba uhageze tukandire kuri subscribe bana bwangu noneho ubundi tujyane fresh. Ntugerageze rwose gutandukira uhava we hagume noneho ubundi urebe ibyo makuru yose tugenda tukugezaho. Niba uri kwerekeza za Musanze uvuye mu ntara zitandukanye I Kigali n'ahandi wibuka ucaho ngaho muri gare ya Musanze harimo alimentation yitwa La Victoire. Aho ngaho urasanga umugabo uza kwakira witwa Jean Claude. Noneho ubundi uha ibintu manukane za Musanze na za Goma na uri kuva imuse uri kuva Rubavu cyangwa se uvuye Goma muri ibyo bice byose na uhace uhahe. Hari inzoga zidahenze rwose kandi nziza ndetse n'ibyo kurya amajuice byose biratandukanye ibintu biri muri alimentation. Hahahe wite wikomereza I Kigali no muzindi ntara. Turirukanse rero katugiraho muri RDC gatoya tubanze turebe inkuru nanone tubonye hizindutse ivugwa cyane kandi bigaragara ko bishobora kuba ibingibi ari ukuri. Turashaka kumenyesha yuko amakuru ari kuvugwa yuko ingabo za M23 mu bice muri uyu mukuru uyu mupaka wa Bunagana bivugwa yuko izi ngabo zitigeze zibasha kuva ku mupaka ubahuza na Uganda, ariko kandi mu makuru twari dusanzwe tuzi mwese mwagiye mubona yagaragazaga yuko izi ngabo za M23 zavuye hafi muri Bunagana zikasiga ingabo za Uganda. Ibi ni ibinyoma bya Semuhanuka. Hari abaturage bamwe bagiye baganira n'itangazamakuru gitandukanye aho bagendaga rwose bagaragaza yuko aba M23 bakihishemo hano ndetse batigeze banahava, ahubwo bakoze ikintu cyo gusa naho bahinduye gusa imyenda. Noneho imyenda yabo ya gisirikare barayihisha batangira kugenda biyambarira civil. Ngo ariko iyo urebye ku mupaka wa Bunagana uhuza Uganda n'u Rwanda amakuru atari hivumba agaragaza ko aba M23 aribo baba bari naho bari kudeduana muri bino bice bahinduye imyenda gusa noneho babundi babaribo basigara ahangaha. Ni ukuvuga ngo bari standby igihe byabananira kumvikana na RDC cyangwa na leta ya Kinshasa biteguye guhita begura imbunda. Dore ko n'ejo bundi ubwo Tshisekedi yavugaga yuko bagomba rwose kujya mu buzima busanzwe imbunda bakazishyira hasi, iki cyemezo batigeze babasha kucyakira neza habe na gato. Bo bafite uko babitangaje cyangwa se ubundi buryo bashobora kuba babonamo bashobora kuba babonamo ibyifuzo bya Congo aho ishaka kubaganisha, kandi bo atari ko babyumva. Bo bemera yuko baramutse bo bemera ko hagomba kuba imishyikirano hagati ya RDC ndetse nabo ubwabo bakagirana ibiganiro. Ibintu iyi ngiyi leta ya Kinshasa idakozwa habe na gatoya. Mu makuru yagiye agaragara
n'abanyamakuru ba AF ba e n'abanyamakuru b'ijwi rya Amerika babashije kugera aho ngaho hari abaturage barenze batatu bahamije yuko uyu mutwe wa M23 utigeze uva muri bino bice ndetse na Zaki Wanja bavuga ko bahavuye ngo ni ibinyoma bya Semuhanuka barahari barahari rwose kandi abagabo bakuru b'ingabo za East Africa bari muri bino bice cyane cyane ntakiriho nuriya wamaze kudemisiyona w'umunyakenya bose bavuga yuko ingabo zitagihari bagiye ngo bahari ni nk'abake cyane nabo ubona basa n'abagenda bakurikira bagenzi babo ariko ibingibi batumvikanaho n'abaturage b'abaturage bavuga ko babazi ndetse bahari ahubwo bagiye bahindura imyenda noneho babari nabo baguma kuri uyu mupaka wa Bunagana ngo nibo baba bari gusoresha ni nabo banasoresha n'ibintu biva Uganda bikinjira hano muri Bunagana gira ngo urabyumva makuru atari ivumbi ibyabavuga abaturage batuyemo hano bavuga kuretse na hano muri Bunagana nahitwa Zaki Wanja hose hakirimo ingabo za M23 ngo bafite ukuntu bagiye bakina umutwe izi ngabo za East Africa noneho hakaba haba biyereka bambaye imyenda ya gisirikare hakabaho n'abandi bahise biyambara imyenda ya civile ndetse ngo niyo ugiye kubareba aho batuye gusanga mu rugo mu ngo zabo bafitemo imbunda kubera ko nta mikwabo ngirigera ihaba ngo ibingibi nibyo bituma rwose bakomeza no gukomeza bikanga bazi yuko M23 ishobora isaha n'isaha kuzongera ikahagaba ibitero bati bafite imbunda zabo mu mago ndetse bahinduye imyenda ababiyeretse ko bari bavuye muri ibyo bice ni bamwe abandi bahinduye imyenda bambara civiliani ariko imbunda zabo bazifite mu mago ibi nibyo bita kumena umuceri abaturage bakomeje kugenda batangaza biri kubera hano mu bice bivuga ko birimo ingabo za East Africa ndetse byanze bikunze aba M23 bakaba bariyoberanyije ngo ntabwo bigeze bava muri ibi bice ngayo nguko rero gira ngo murabyumve biri kubera muri RDC no kuvuga ngo M23 iryamiye amajanja isaha n'isaha nka buriya ingabo za EAC ziramutse zibaye nk'izishinguye akagurumo hano zikavuga ngo umutekano wagarutse bigaragara ko abangaba bambaye siviri bari no ku mipaka Bunagana basoresha ndetse banatera na kashe n'aba M23 kandi bakabaye baravuye muri bino bice abanyekongo ngo bakaba ari bo bari ku mupaka hangaha ariko biragaragara ko aba M23 ari bo bagikoresha iyi mipaka yose bagikoresha iyi mipaka nk'uko bayikoreshaga bakimara gufata Bunagana reka twihute tujye mu yandi makuru ayo nayo nari nkuzaniye utaruzi